isi yatewe n'icyorezo cya coronavirus cya ku isi yose kigira ingaruka zikomeye cyane gihitana abantu benshi na n'ubu kandi baracyapfa cyangiza ubukungu bw'isi ku buryo bukomeye ndetse n'u Rwanda rukigiraho ingaruka zikomeye. Ni muri urwo rwego rero Leta y'u Rwanda yafashe ingamba zo guhangana n'ingaruka z'icyorezo, haba ku buzima, haba ku bukungu no ku mibereho myiza y'abaturage. Muri izo ngamba rero hakaba harimo no gushyira ikigega kikaba kigamije gufasha inzego zitandukanye z'abikorera zagizweho n'ingaruka ku buryo bukomeye cyane n'iki cyorezo. Wenda iki kigega gitangiranye ubushobozi bungana iki, hanashingiwe n'ubundi kuri uko kuri ibyo bibazo igihugu cyahuye nabyo? Ikigega dutangije none gitangiranye n'imari itubutse ugeranye n'ubukungu bwacu ya miliyari ijana z'amanyarwanda, ariko tukaduteganya kuzakomeza gushaka n'andi ku buryo cyazagera nko kuri miliyari 200. Ni bande rero bazagerwaho na gahunda zikubiye muri iki kigega? Ni ibikorwa byose byahungabanyije n'ubukungu, inzego zitandukanye, amasosiyete manini, amato aciriritse ndetse n'ariya mato cyane, ku buryo igipimo kigenderwaho ni ukureba uburyo iki cyorezo cyatumye ubucuruzi bw'urwego runaka bumanuka cyane ugereranyije n'umwaka washize, ku buryo nibura bigera nko kuri 50% y'agaciro k'ibyacurujwe. Amafaranga yo mu kigega y'iki kigega gitangiye uyu munsi, kigega kijyanye no kuzahura ubukungu, ari mu ngengo y'imari ya 2019-2020 irangira ikazimurwa na 2021 cyangwa ari mu ngengo y'imari ya 2021-2021 tuzatangira mu kwezi kwa karindwi? Ari kuri zombi, igice kimwe kiri kuri iyi, ikindi kiri ku kwitaha. Urumva ni igisubizo cyihuse kuri iki kibazo cy'icyorezo kitagomba gutegereza igihe kinini. Turatanga ikigega kugira ngo abantu batangire kugikoresha, banatangire gufata amafaranga, ariko kuko nabwiye ni gahunda y'imyaka ibiri, urumva ntabwo abantu bayafata mu gihe gitoya ngo bayarangize. Niyo mpamvu dushyiramo muri uyu mwaka n'umwaka utaha. Mu kuza kwaka izo nguzanyo hari ikizashingirwaho kureba n'ubundi ubushobozi bw'abantu kuba bakwishyura, kuko aya ni amafaranga ashyizweho ariko agamije ko ubukungu busubira ku murongo. Mwaba mwaritaye kuri iyo ngingo ituma abayabona kuko ari abantu bafite ubushobozi bwo kuzayishyura kugira ngo ibintu bisubire ku murongo nk'uko byari bimeze? Nibyo, impande zose zitaweho. Imwe mu kimwe mu bishingirwaho nuko sosiyete isaba ubufasha bunyuze muri kigega igomba kuba n'ubundi yari ihagaze neza mbere y'icyorezo. Ntabwo ari umwanya wo gukemura ibibazo byariho na mbere y'icyorezo, ni ugukemura ibibazo byatewe n'icyorezo. Bivuze ko rero bimwe mu bishingirwa no kureba ko iyo sosiyete yari isanzwe n'ubundi yitwaye neza, icuruza neza, yishyura neza imyenda ya banki, yishyura neza imisoro, ariko ubu ngubu ikaba yarakozwe mu nkokora n'icyorezo, iyo yari ifasha kugira ngo yongere izamuke. Ibyo rero bigenderwaho. Ikindi ni ukureba na gahunda y'ibikorwa iyo sosiyete ifite muri iki gihe. Kuvuga ngo umuntu niba nimara kugurizwa aya mafaranga ni ibiki izakora kugira ngo ibikorwa byongere bizamuke biganisha ku gipimo yariho mbere ndetse no kurenzaho. Aho hagaragaza rero uburyo business plan kwiteganyijwe, uburyo ndetse na n'abakozi izakoresha kuba yari ifite. Turifuza ko ikigwa cyaba kizikubiyemo no kugira ngo abantu badatakaza imirimo, ndetse na gahunda yo kuba yakongera imirimo n'ibikorwa. Agomba kuba agaragaza ko nibura mu gihe gito yaba amaze kugera nibura nko kuri 25% k'ubucuruzi yari ifite mbere y'icyorezo. So iyo business plan yari igomba gusuzumwa n'amafaranga kugira ngo uve mu kibazo watewe n'icyorezo ugaruke ku gipimo cyiza wari uriho ndetse no kurenzaho. Tugaruke ku micungire ya kishyigega rero, imiterere icyo twakwita ngo ni structure, mwashyizeho ishusho imeze gute ibijyanye n'imiterere yacyo? Ku micungire naturuka hasi ku mabanki n'ibigo by'imari bo bashinzwe kwakira
ubusabe bw'abashaka aya mafaranga bagasuzuma inyandiko zabo bashingiye ku mabwiriza bahawe bafite twananyuzemo muri iki kiganiro kugira ngo reko buje ibisabwa bakareba bagabo bicuruzi ko buteye gahunda iriho uko bari bameze mbere uko bameze ubu ngubu gahunda bafite yo kuzamura umusaruro yo gukoresha abakozi yo kwishyura imisoro mbese ukagaragaza uruhare ruzagira mu kuzamura ubukungu bwa kampani ariko n'igihugu noneho ubwo ibyo bigo by'imari cyangwa se amabanki amaze kwisuzuma abishyikiriza BNR kugira ngo nayo yongere irebemo irebe ko koko abagiye kubona amafaranga bayakwiriye buje byane ibyangombwa byose igatanga amafaranga ibyo hagamije kugira ngo amafaranga agere kuri banyirayo koko bayagenewe buje ibyangombwa banyiro n'inkuru niyo icunzwe n'icunzwe ikigega kuri urwo rwego niyo ibitse aya mafaranga niya kwiza mu mabanki no mu bigo by'imari noneho ikemeza ko aya mafaranga atangwa ku rwego rw'igihugu hari amatsinda abiri azakurikirana igikorwa ko amafaranga acunzwe neza ibikorwa byane gufa byagenewe gufashwa birimo gufashwa ko nta mafaranga kitafatwa ngo anyu bahabwa abatayakwira cyangwa ashyirwe mu bikorwa bitari byagenwe itsinda rya mbere n'iryo ku rwego technique rigizwe na nabakozi umugwe rukuru barimo aba ministeri y'imari n'igenamigambi barimo kigega arimo banki nkuru y'igihugu BNR harimo RDB harimo ministeri y'ubucuruzi n'inganda nabandi none aka ni urwego rwo ku rwa ministeri nanone rukuri iki gikorwa harimo Minecofin harimo Minicom harimo RDB n'abanki nkuru y'igihugu nabo bakurikirana ngo bareyo koko iyi gahunda irimo kugenda neza ko ikigamijwe kirimo kugerwaho koko ko ibikorwa by'ubucuruzi birimo kubona amafaranga bikayakoresha kandi koko bikazamura umusaruro bikagira n'uruhare mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu nk'uko biteganijwe nuko rero imicungire yubatswe kuva kuri banki kuva kuri sako kuva ku kigo gitoya kuzamuka kugera kuri banki nkuru y'igihugu ukajya no kureba amatsinda abiri irya technique ndetse n'igikorwego ko hejuru rugizwe na ministre n'abayobozi bizindi zego nkuru z'igihugu abikorera bakaza mu gute urugaga rw'abikorera ruri muri iyo komite habi ya technique abaniye ku rwego rw'igihugu bizwi neza yuko ibigo bito n'ibiciritse ndetse ni byinshi biri no mu buryo buri bikorera mu buryo buri inform butabarurwa cyangwa butagenzurwa ari byo bitanga umurimo cyane ku banyarwanda umwihariko wabyo mu gutegura umushinga w'ikishyigega bimeze gute mwabitayeho mu buryo bungana gute bari mu bigo bito n'ibiciriritse niyo mpamvu iki kigega cyafashe ibikorwa by'ubucuruzi ku nzego zose kuva kuri yandi bito cyane bifite ubucuruzi ku mwaka buri munsi ya miliyoni 20 kuzamuka kujya ku masosiyete manini by'umwihariko iyi gahunda iteganyije ko hari amafaranga azava muri banki nkuru akanyura muri BDF kugira ngo agere kuri bya bigo biciriritse by'imari agere kuri bya bikorwa bito cyane ikindi kandi uko bo bazabona ifashanyo z'ubwoko bubiri bazabona inguzanyo ihendutse kandi babone n'ingwate urumva rero harimo uburyo bufatiye kugira ngo ibyo bikorwa bito bito nibyo biri dufite ku bwinshi bikoresha abakozi kandi bishobora kugira uruhare runini kubera ko kuba kugera ku bantu benshi bavuga ko bigira impact kurusha wenda n'ikintu kinini gifite abantu bakeye so ibyiciro byose byarateganyirijwe ariko by'umwihariko urwo rwego rwahawe n'inyongera uretse kubaha inguzanyo bahabwa nanone n'ingwate bakora ishoramari muri rusange barakurikirana iki kiganiro tugiranye bamenya ko iki kigega gitangiye bivuga ngo no kwakira ubusabe ngira ngo biraba bitangiye cyane rwose ngira ngo bari bamaze igihe bategereje n'abakangurira kugana amabanki akorana nabo kugira ngo batangire basaba amafaranga banoze ubucuruzi bwa gahunda y'ubucuruzi bwabo muri iki gihe nyine cy'icyorezo akatugana no kugisohokamo banoze ibyo bashaka gukora basaba amafaranga ahendutse arabona arahari